ndagusuje gukurikirana ibiganiro bya Itabaza TV. Reka ntangire ngo ubutumire. Ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022, Itabaza tuzaba twujuje imyaka 6 tumaze dukora umurimo w'ivugabutumwa binyuze mu itangazamakuru. Hamwe n'abakunzi bacu, tunejejwe no kugutumira mu birori byo kwizihiza isabukuru bizaba ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2022. Bizabera I Kigali, I Remera, inyuma ya Stade Amahoro, hagati ya Kigali Arena na Sport View Hotel, ahakorera ishyirahamwe ry'abanyamakuru na Rwanda Media Commission RMC ku muhanda KG17AV47. Muri ibi birori hazabamo umwanya wo gusabana, kumenyana no gutanga ibitabo byo kuvuga ubutumwa birimo Bibiliya n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Utazaza mu birori ashobora kohereza igitabo bijyanye n'uko yabiteguye. Yandikisha aka kanya uduhamagaye kuri 0783 24 67 77 cyangwa utwandikire ku rubuga rwa WhatsApp kuri iyi nimero. Imana iguhe umugisha. Aka kanya nimero nkugeze inkuru ivuga ko nyuma y'uko Pasiteri Teddy Wilson yatorewe kuyobora Itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa 7 ku rwego rw'isi, hatowe n'abandi bazamufasha kuyobora intama za Yesu Kristo. Inteko rusange ya 61 y'Itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa 7 yarashize iraba kuko yasubizwe inshuro ebyiri zikurikiranya kubera coronavirus. Iyi nteko yatangiye kuri uyu wa mbere tariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022. Iyi nteko iri kubera St. Louis, ni muri leta ya Missouri ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo yari imaze imyaka 7 itaba, ifite igisobanuro gikomeye ku Itorero kubera ko izaba igizwe n'udushya twinshi dutandukanye tuzayiranga muri iyi minsi 6 igiye kumara. Muri utu dushya harimo ikoranabuhanga ritigeze ribaho kuko rizakurikiranwa n'uwari we wese atitaho aherereye hifashishijwe ibyuma byabugenewe mu gukurikirana inama. Harimo za mudasobwa, amatelefoni n'ibindi bikoresho bizafasha buri muntu wese uri kuyikurikirana nta na kimwe kimucika. Abafite ubumuga nabo bahawe umwanya usesuye kugira ngo nabo bigaragaze ndetse bagire uruhare rukomeye mu ivugabutumwa itandukanye, ndetse n'abafite ubumuga bazayigiramo uruhare. Iyi mikino yose izaba hifashishijwe ikoranabuhanga. Iyi nama igitangira, abahagarariye ibihugu birenga 200 bose bakiriwe muri iki gihugu cya Amerika nk'uko byari bisanzwe, kuko buri union yose ibihagarariwe ni abantu baba bavuga indimi zitandukanye. Niyo mpamvu iyi nteko ikoresha indimi zirenze rumwe, indimi mpuzamahanga, kugira ngo buri wese yisangemo. Nk'uko byari byarapanzwe n'itsinda ryeguriwe gutegura aya materaniro, indirimbo zaratambutse ndetse n'ibibwirizwa biratangwa ndetse biracyanakomeje. Inteko buri gihe itangizwa n'umukuru w'Itorero mukuru ku rwego rw'isi. Nk'ibisanzwe Teddy Wilson nawe yarayifunguye atanga ijambo riyitangiza, hakurikiyeho umunyamabanga w'Itorero Elton Kohler, nawe akurikirwa n'umubitsi waryo Paul Douglas. Uyu Paul Douglas yavuze ko nubwo abantu baje mu materaniro no gukora indi mirimo yateguwe ko izakorerwa muri inteko rusange, ariko ko ari n'imbere y'ubwiza bw'Imana, ariyo mpamvu bagomba gutangiza amasengesho ndetse bakanayasoresha inteko. Kuva mu mwaka w'1830 ubwo inteko ya mbere yabaga, amasengesho niyo ruti rw'umugongo rwa buri nteko yose yabaye kugeza ubu. Niyo mpamvu ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa gatanu hatangijwe amasengesho azamara iminsi 40, biteganyijwe ko aya masengesho azarangira ku itariki ya 11 z'ukwa gatandatu ubwo inteko rusange izaba isojwe. Kubera ko igihe cyagabanijwe, ibikorwa byose biteganyijwe kubera muri iyi nteko byose bizaba kugeza kuri uyu wa gatanu w'isabato, kugira ngo uyu munsi wa nyuma w'isabato uzagerweho nta yindi mirimo isigaye, kuko isabato izaba yatangiye, ahubwo kuri uyu munsi hazaba hakorwa imirimo yo kuyitegura. Nubwo inteko yakomwe mu nkokora inshuro nyinshi na COVID-19 ndetse n'ibisigisigi byayo byose bikaba bigaragara, ariko Mwuka Wera azayiyobora igende neza. Amasengesho ya buri umwe arakenewe kugira ngo ibyateguye byose bizagende neza nta gikomwe mu nkokora. Iyi nteko rusange nk'ibisanzwe itorerwamo amategeko atandukanye agenga Itorero. Iyo uyu mwaka yo biteganyijwe ko izanavugurura indongozi y'Itorero cyangwa se church manual. Si ibyo gusa, kuko buri nteko itorerwamo abayobozi bose bazayobora Itorero mu myaka 5 iba igiye gukurikiraho, bakazongera gutorwa mu yindi izakurikira. Iyo uyu mwaka nta tandukaniro nayo, kuko amatora yarabaye, hatorwa abayobozi bakurikira. Nakubwiye ko Pasiteri Teddy N.C. Wilson ku nshuro ye ya 3
yongeye gutorerwa kuyobora itorero ry'Abadiventisiti w'umunsi wa karindwi, itorero ry'abategereje kugaruka kwa Yesu Kristo. Iyi manda nayisoza, uyu muyobozi azaba amaze imyaka 15 ku buyobozi bukuru bw'iri torero. Eridatedi Wilson amaze imyaka 50 akorera itorero, aho yatorewe imirimo itandukanye kugeza ageze ku mwanya wo kuba umuyobozi mukuru w'itorero ry'Abadiventisiti ku rwego rw'isi. Yatangiriye umurimo muri Greater New York Conference mu mwaka w'1994. Bidatinze yimirwa mu nzego z'ubuyobozi bukuru ndetse no gukora mu bice bitandukanye by'isi. Yakuriye mu burengerazuba bwa Afurika nko muri Cote d'Ivoire, yakuriye muri Amerika ndetse n'Uburayi. Afite impamyabushobozi zitandukanye zirimo n'iy'ikirenga muri filozofi ijyanye n'uburezi mu by'iyobokamana yakuye muri kaminuza ya New York. Anafite kandi indi y'icyiciro cya gatatu nanone mu by'iyobokamana yakuye muri kaminuza yitiriwe Andrea Andrews University. Yize n'ibijyanye n'ubuzima, aho afite impamyabushobozi y'icyiciro cya gatatu mu buvuzi rusange yakuye muri kaminuza ya Loma Linda. Abakuru b'itorero bungirije batowe ni barindwi, harimo n'umugore umwe. Abo ni Guillermo Ibiagi, Abner de los Santos, Arthur Stele, Audrey Anderson, Geoffrey Mwana, Thomas Limon ndetse na Valentine Maurice. Iton Kohler yongeye gutorwa nk'umwanditsi mukuru w'itorero ku rwego rw'isi, akaba anashinzwe inzego nka Adventist Mission, Archives, Statistics and Research hamwe na Institute of World Mission. Uyu mugabo si mushya mu bubitsi bw'itorero, kuko muri 2021 mu nama yabereye i Silver Spring ho muri Maryland ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yasimbuye GTNGs wari ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Imirimo ye ni ugutegura uko ibikorwa by'itorero byose bizagenda, harimo inama zitandukanye ndetse n'ibikorwa bya komite byose ndetse n'inama komite nyobozi zitabira. We n'itsinda rye bagomba kwandika buri kimwe cyakozwe n'itorero ku rwego rw'isi nk'uko biteganywa n'indongozi y'itorero. Kohler afite inkomoko muri Brazil, aho yakurikije se umubyara mu bijyanye n'umurimo. Yize muri kaminuza y'itorero ya Brazil, Brazilian Adventist University, aho yakuye impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri n'icya gatatu mu iyobokamana. Anafite impamyabushobozi y'ikirenga yakuye muri kaminuza yitiriwe Andrea ni Adventist Andrews University nanone mu bijyanye n'iyobokamana. Amaze imyaka 32 mu murimo, dore ko yabaye pasiteri, akaba umuyobozi w'icyiciro cy'urubyiruko n'ubwanditsi muri konferanse, aba kandi umuyobozi w'urubyiruko muri diviziyo hamwe n'umujyanama wa perezida nanone muri diviziyo. Iyi mirimo yose yayikoreye muri diviziyo y'Amerika y'Amajyepfo. Byumvikana ko uyu muyobozi yitangiye itorero ku rwego rukomeye. Ubwo yari hatanga raporo ngarukamwaka ya 2021, yavuze ko abantu batakagombye kurangazwa na COVID-19 ndetse n'ibisigisigi byayo, na cyane ko yari yogoje isi, ahubwo bagakwiriye gukomeza gukora umurimo, ubundi bagategereza ibitangaza by'Imana. Ati ni igihe cyo gukomeza umurimo bishingikirije isengesho n'ijambo ry'Imana, bakimakaza umuco wo kuvuga ubutumwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Iba bivuga mu gihe imirimo myinshi kubera COVID-19 yimuriwe ku ikoranabuhanga, aho inama nyinshi zitandukanye ndetse n'indi mirimo byakorwaga hifashishijwe ubu buryo. Itsinda ryatorewe gukora mu bunyamabanga naryo rigizwe na Moise G.F. Hensley Mulven, Gaston Santos, Claude Richley Saul Samuel hamwe na Gary Close. Uyu Gary ni nawe ushinzwe ibijyanye na Adventist Mission mu bunyamabanga. Abbott Kuhn we muri uru rwego rw'ubunyamabanga azaba ashinzwe Adventist Volunteer Service. Karen Potter nawe yatorewe kuba muri iri tsinda. Ku nshuro ya kabiri, Paul Douglas yakomeje kuba umubitsi w'itorero nyuma y'uko Joan Plestor Poizan agiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Douglas yatorewe mu nama yabereye Silver Spring muri Maryland nk'uwagombaga kumusimbura mu gucunga umutungo w'itorero. Mbere yo gutorerwa iyi mirimo, yari umugenzuzi w'itorero, aho yafashije cyane mu kureba icyo umutungo waryo ukoreshwa ndetse n'ukoreshwa mu buryo bukwiriye. Mu gihe 1986, Douglas yabaye umugenzuzi wungirije w'itorero kugeza muri 2006 ubwo yaragizwaga izi nshingano. Yahereye uyu murimo mu by'imari muri Jamaica, akomeza kuwukora kugeza ubwo yabaye ibuye fatizo muri iki gisata mu itorero. Ubwo yasobanuriraga komite nyobozi raporo ya 2022 ngarukamwaka mu bijyanye n'umutungo w'itorero,
yavuze ko abantu batagakwiriye gutinya ibihe bigoye biri imbere, kuko Imana ihora ari umuyobozi muri byose. Abagize itsinda ry'ubugenzuzi batowe harimo J. Raymond Watlin wa kabiri, akaba ari umugenzuzi mukuru wungirije. Abandi barimo J.C. Orion, Josué Pierre, Timothy Hiroki Aka, German Last, Richard Stephenson, nabo batorewe kuba mu bugenzuzi bw'itorero. Ivan Omana yatorewe kuba umuyobozi w'icyiciro cyita ku bigo bitari iby'itorero, mu gihe Olatai Chulenson yatorewe kuba umuyobozi w'icyiciro cy'abana. William Costa Jr. yatorewe kuba umuyobozi mukuru mu gisata cy'itumanaho, mu gihe Lisa Bredisri Hardy yatorewe kuba umuyobozi mukuru w'uburezi bwa kidivantiste Adventist Education. Willy Oliver yatorewe kuba umuyobozi mukuru w'umuryango, mu gihe Elaine Oliver azamwungiriza muri iki cyiciro. Peter Landless hamwe na John Noon Leo nabo baratowe. Dennis Carson yatorewe kuba umuyobozi mukuru mu itorero mu bijyanye no gutanga impano, ariko impano ziba zarakorewe igenamigambi. Armir Maloney yatorewe kuba umuyobozi mukuru w'inyandiko z'itorero cyangwa se publishings, ni mu gihe James Howard yagize umuyobozi w'ishuri ryo ku Isabato. Marcos Ficon Bonfim yatorewe kuba umuyobozi mukuru w'ubusonga, naho Heather Down Small atorerwa kuba umuyobozi w'icyiciro cy'abagore n'abakobwa cyangwa semifemu, mu gihe Busi Kumalo yaragijwe urubyiruko rwose rw'itorero ry'Adventiste mu isi, ibizwi nka JIA cyangwa se Adventist Youth. Wakoze gukurikirana ikiganiro. Ndi nitwa Jean Désiré Igize Neza. Ibiganiro kwitabaza na akagaruka. Imana ibarinde. Ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2022, Itabaza tuzaba twujuje imyaka 6 tumaze dukora umurimo w'ivugabutumwa binyuze mu itangazamakuru. Hamwe n'abakunzi bacu, tunejejwe no kugutumira mu birori byo kwizihiza isabukuru bizaba ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2022. Bizabera i Kigali, i Remera, inyuma ya Stade Amahoro, hagati ya Kigali Arena na Sport View Hotel, ahakorera ishyirahamwe ry'abanyamakuru na Rwanda Media Commission RMC ku muhanda KG 17 AV47. Muri ibi birori hazabamo umwanya wo gusabana, kumenyana no gutanga ibitabo byo kuvuga ubutumwa birimo Bibiliya n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Utazaza mu birori ashobora kohereza igitabo bijyanye n'uko yabiteguye. Yandikisha aka kanya uduhamagaye kuri 0783 24 67 cyangwa utwandikire ku rubuga rwa WhatsApp kuri iyi nimero. Imana iguhe umugisha.